Nongeye kubasuhuza ndi Olivier Ingabire nk'uko mumaze kumenyera. Uyu munsi rero nabangiye kubereka ukuntu ushobora kuactivatinga Windows 8 yawe. Windows 8 ni operating system ya Microsoft. Abantu rero bakaba bayikundira ukuntu yoroshya ubuzima. Ibintu byose amafoto abari hano murabibona, ama application, ama software, uburyo isa design, ukuntu igaragarira abantu. Bamwe rero kubera ukuntu isa n'ukuntu imeze bahisemo kuyinstala mu mashini yabo, ariko hakaba hari ikibazo yuko iyo Windows 8 hari igihe iba itaractive. Iyo ufite bahora bakubwira ngo uyactive, cyangwa se hari ibintu bimwe utakora utaractive. Urugero, reka tujye kuri Windows 8 yanjye mfite. Ino Windows 8 yanjye ntabwo iri active. Hari uburyo bwinshi ushobora kuyactiva, ngiye kwerekamo bumwe. Reba nk'ubu ngubu nshaka guhindura iyi foto, kuko iyi foto si iyanjye, iyanjye ni iyi, nkashyiraho iyanjye. Bahita bambwira ngo you need to activate Windows. Mbere y'uko wagira ikintu ukora, urabanza ukayactiva. Ni gute rero wayactiva kugira ngo ushobore guhindura ifoto? Urabona ko hano nta hantu hananditse browse, ntabwo hakora kuri yako itaractive, aha ntabwo hakora, ntabwo ushobora guhindura lock screen. Imwe iyo kuri mashini iramutse irokinze ifunze, hazi iyo foto. Mfite nk'ifoto nkunda, wenda bitewe n'ibintu nkunda, nshaka kuyishyira hano ntibyakunda kubera ko itaractive. Kugira ngo uactive ino Windows 8, urabanza ukajya gutereshariza aka kantu bita Windows 8 Permanent Activator, ugatereshariza ni torrent. Ujya kuri site, iyi link, torlock.com n'ibindi byinshi cyane. Ndaza kuyibashyirira muri description y'ino video hasi mu magambo nza kwandika, ku buryo mushobora kuyikirika mutiriwe mwifata mu mutwe cyangwa mukayikopiya mukayipestinga muri browser yanyu Mozilla cyangwa Google Chrome. Noneho iyo ugeze hano uhita ubona iyi link, i software yactiva Windows 8. Hari ibintu byinshi cyane, download nyinshi nk'eshatu cyangwa enye. Wowe ikintu ukora, uza hano kuri iyi ngiyi yanditseho torrent, akaba ariyo ukirika. Hakaza torrent, bakakubwira niba ushaka kuyidownloadinga, niba ushaka kuyitesharija, ugakanda OK. Noneho ugatesharija ya torrent yawe. Abatazi gutesharija software bakoresheje amatorrent cyangwa gutesharija ibindi bintu bakoresheje torrent, mwaza kureba muri video zanjye aho nabigishije uko wabona amasoftware cyangwa amafilme ukoresheje torrent. Iyo umaze kubona iyi torrent baguha software, nyine birumvikana, ubwo iba yuzuye, akaba ariyo uza gukoresha uactiva Windows yawe, Windows 8. Ni ukwinjiramo tujye kuri desktop yacu ngibi hano. Iyo ino message iri hano iba ivuga ko ufite copy itaractive, kuko niko ushobora kubireba computer, ukandaho ukanda kuri properties cyangwa propriety, ukaza ukareba hano hasi nimba iri active koko. Urabibona bakubwira information nyinshi cyane, iki noneho ukahita ubona ko Windows is not activated, niko bari kumbwira hano. Ubwo ni ukuvuga ko kopi yanjye ya Windows itari active. Iyo umaze kwinjira muri Windows 8 yawe, ubwo ufata ya software utesharije ukaza ukayishyira hano kuri desktop cyangwa ukayishyira ahandi hantu ushaka, ubwo ukaza ugafungura ino folder ukayibonamo. Ni ukuvuga ukanda right click, ugahita ukanda hano handitse Run as Administrator. Ni ukuvuga hano ikintu wagufasha, haguha amahirwe menshi ko Windows 8 yawe bibuze kuba active. Ugaklikaho, ugaklikaho, noneho bakaguha message bakubaza ngo ino program urashaka kuyifungura koko, ugakanda yes. Ugategereza ibyo bakubwira. Rero iyo umaze gukanda yes, hahita haza ino page, hariho amapibilisite n'ibiki. Ibi ngibi nta kintu bikoresha, urabyihorera. Ahubwo icyo ukora wowe, uhita ukanda hano handitse install. Iyo umaze gukanda hano handitse install, ihita itangira kugenda ifunguka ku mapurusantaje akigeze ku ijana. Iyo igeze ku ijana ku ijana, urabona ko irangiye. Iyo kuzi ijana, hahita haza aka kadirishya ubona hano, ugahita ukanda hano handitse English, Icyongereza, ugakanda hano handitse Beginner Mode, ukaza muri utu tuntu turi hano, ukanda Windows 8 and Server Demo 12, kuko ariho hari Windows 8. Ukaza muri ibi byose biri hano nanone, ugahitamo
aka kanditseho install pirate activation. Ikintu ukora urategereza nyine ibyo ukora, ukategereza kubirangiriza Windows 8 yawe ikaba ibaye activated. Ok, iyo birangiye baguha message ko birangiye, ugategereza ko mashine izima ikongera ikiyatsa. Iyo mashine izimye ikongera ikaka, ubwo biba birangiye. Nta kindi ushobora guhindura amafoto, ushobora kugira gute, byose biba yabaye active deja. Kuvuga uramutse ujyana kuri computer ugakanda right click, ugakanda properties cyangwa propriety, noneho ukaza hano ukareba stati yayo, ubona ko yabaye active. Ubu nta kibazo ushobora kongera kugera. Ok, byari iby'uyu munsi rero, nanabateguriye naho ubutaha, Olivier Ingabire.